Ese amahoro rero y'Imana nakomeze kubana namwe mwe mwese mukurikiranye channel Mutsindo TV, yaba ari hanze y'igihugu ndetse n'abari mu gihugu. Dukomeje rero kubashimira urukundo rwinshi ndetse n'ubufatanye mukomeje rero kutugaragariza, mutwereka ko mudukunda. Yes, nk'uko rero bimaze kumenyerwa, uyu akaba ari umwanya w'amakuru agezweho muri izi saha rero, aho tugiye kubabwira ko imirwano hagati ya FARDC ndetse rero na M23 i Masisi yaba yageze rero i Karehe muri Kivu y'Amajyepfo. Yes, ibintu rero byakomeje kuba urujijo kandi bihindagurika kuri iki cyumweru tariki ya 19 Mutarama 2025 muri teritwari rero ya Masisi, Kivu y'Amajyaruguru ndetse rero na Karehe, Kivu y'Amajyepfo. Yes, nk'uko rero amakuru menshi abitangaza, imirwano hagati y'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC ndetse rero n'abafatanyabikorwa bazo batandukanye, hamwe rero n'inyeshyamba za M23 ndetse na AFC zaba rero zimaze kwerekeza ku butaka bwa Karehe muri Kivu y'Amajyepfo. Yes, imirwano rero yasubukuwe kuva kuwa gatandatu tariki ya 18 Mutarama mu gitondo, ikikije rero agace ka Ngongo Sake no muri ase rero ya Bitonga muri groupema ya Mupfunyi Shanga muri teritwari rero ya Masisi, Kivu y'Amajyaruguru. Yakomeje rero kugeza nimugoroba nk'uko rero amasoko menshi ya gisivile abitangaza. Nk'uko rero aya makuru abivuga, iyo mirwano ndetse ku mugoroba yegereye hafi ya ase ya Kashovu Rubishi i Karehe. Yes, ababibonye rero bavuga ko muri iki cyumweru tariki ya 19 Mutarama 2025 mu gitondo rero hagaragaye urujya n'uruza rw'inyeshyamba rero za M23 muri ase ya Cangungu zirana na Rubishi ruziranaka muri Kivu rero y'Amajyepfo. Rero byongereye ubwoba kuri ako gace rero, kandi bihatira rero abaturage benshi bo mu midugudu ya Kashovu, Ruziranaka, Nganjo rero Rubono na Rubishi guhunga berekeza rero Tushunguti muri groupema rero ya Ziraro. Abandi rero berekeza Numbi rero muri sheferi ya Bushavu muri Karehe. Rero Okampi dukesha iyi nkuru ngo ubwo yavuganaga n'umuvugizi w'ingabo muri Kivu y'Amajyaruguru Lieutenant Colonel Guillaume Njike Kayiko, yirinze rero gutanga ibisobanuro birambuye rero agaragaza ariko ko ibyo rero biri kubera mu karere adashinzwe. Sosiyete rero civile i Masisi ivuga ko ihangayikishijwe n'ihungabana ry'umutekano rero ryatewe n'iyi mirwano. Yes, ku ruhande rero rwabo abagize sosiyete civile i Karehe barasaba rero ko umutekano washimangirwa hagamijwe gukumira rero inyeshyamba za M23 zerekeza rero muri Kivu y'Amajyepfo. Ngayo nguko. Yes, inshuti rero bakunzi b'Umutsindo TV, ni munkundire munyemerere amakuru yacu rero tuyahinire ahangaha, mbashishikarize rero kuza gukurikira andi akurikira. Mwari kumwe rero nanjye Dani Dash, Imana ibarinde. Ciao ciao.